ugomba kugenda bajya naho naho bazajya uzirukana babo barakaje kuzima ubwo nawe nibirimba muzanajyane nibo bako wazagiye nawe ukagenda wenyine urarimba ujyanira abapanga ikuzimo wagiye wenyine musa ashira gakiza hasi nk'ubukoma ndajya ku kagari subundi nyine igitifu Naramurangije kera anyumira kubi nje ndimaherezo mboni kizamvamo niri kizanageraho kiriruke ubugomo mfite uzaba uzari uzaremira uzakomeza uri mimi nungere mujinya nzabivuga amasenge afrosenge nibyo ukora azaba kazatinda kamaneke kazatinda kamaneke ariko kadoka gatoyi wowe kiste wowe nzi wowe kazatinda kabaneka kangana gutye gatoya kituye kato kazagushyiramo nimugeraho uzambwa uzampimbuka nyinyi shubure niba utibe wowe wowe ninge nawe wowe gisto wowe wowe ninge nawe niba utibeshya ninge wibeshya icyo nzi cyo nuko ibyo ugambiriye bitazambaho urumva zingo ni aduye nka munakagira icyo gukora akagukomeretse ntabwo cyabari kibazo uwo murantera buri munsi ngiye akazi kanye ngakorera iwanje stress nyinshi ibintu byo nkagiye munsanga kubiraho nkorera ntabwo muza amasamba ndi kubiro kandi kiriya gipanga murambangamira akabugo rwose bajye munyu kubabyara numwe ubu nawe uratangiye ugiye kumera nka bijeje none namuzanye mugeje ahangaha ngo urabona ngo nawe umeze nka Ushaze kwa kunyenye ndanga biju. Ubwose nuko wa mutekano ndiye ukinze nyanga kandi ndakeka nawe urakize. Ikizinzi. Ngo kwimana ngiye ari amafaranga ngiye ndakeneye. Mu mafaranga ngiye rwose ari amafaranga ngiye wena napangiye utuntu twinshi. Mfite amadeni menshi ngomba kwishyura, ngomba kujya studio, ngomba kwishyura nyiricyo mfite ibintu byose. Ibyo bintu byawe byose umbwira nge ntabwo ariko ubundi kwanza uriya agwa amafaranga yanjye gute uriya mugore wanjye kuki agwa amafaranga kandi amafaranga ari ayanjye umva ibyo wina bitindaho sibyo wiya zungura warampoze wowe wese nakugura wowe wankura hese kuko ntari ndayanye wowe muwongura ntabwo wabamo nta ndwe nagutarita kuko ntari ndayanye wankura hese ndahenze gwe wowe njewe umugore mugore waretse umushyitsi wanjye akajya kureba uwo yari yaje kureba mwambiye wamweze ujya kureba abagore b'amahanga mugira amatiko amashyari wajya mu isoko ajya muri abarozeti mubwumvise abanzi ibyo ni ibiki mwajya mukabanga urasobanukiwe ubonye umugabo uravuze kakure ndamaze akoreye hafi ari nta kindi kintu yari kitari icyo hari inkuru bajyaga batubwira yo gutera morale y'isaro n'inkoko inkoko yamaze kumira ntabwo iruka keretse uyibaze ikindi kandi mapendo amafaranga iyo yageze muri leta wigeze ubona leta hari ahantu bayirotira amafaranga yageze muri leta yamaze gukorerwa bije reba ukwasi abana bato barazi ngiye kabuhana nsesaga ngo ndagiye cyane to abana bato barahari barakubonye ubushyuhe buraz
karavuza ratu yarabwata. Nawe wabibonye? Eh, wabibonye. Kama agacyakiru kakurenga uruko. Ari kubibona? Uri kubibona? Umva umva mubwire we. Nose leta gusubiza amafaranga. Nose kumuravuga ngo inkoko inkoko yameze. Nose leta ni wowe cyangwa se leta ni inkoko? Ubutekereza ko uwatekereje kunzana hano ngo mbarinde mbacungira umutekano mubeho neza ari uko yibeshye nge ndi hano mpagarariye leta niyo mpamvu ibyo kwanza nta nubwo ukwiye no kubimbaza kisinzi imyumvire yanyu n'imitwe yanyu biba ntabwo ari wowe ukwiye no kubimbaza kwanza ntukagitumenye ubunda uri rorahaze ahuru rahaze usidi kwiga mu bunza mu nzu tumuna twanyu utumatera twanyu mu igipango muziye kodesha ahandi turi mu igipango ntukagire mutumenyere amagambo bayakurenza cyakoze uravuga da uravuga no kuvuga ngo ngubwo uri kwitwaza kuko uri aho akanyira ibyondo eh none aho akagakecuru nako gafite ubushye bwakarenze kabo nabagabo kagira ngo niki kajya igihe no muyatuye umva kwiye akana we akusubye umurambo je ubwo se sinhabwa ari twagutoye se ntabwo ari twagutoye twagukiza ku buyobozi ariko umwe bw'abantu mwabaye muti buri kintu cyose kigira impamvu mapende kuba mwarantoye hari impamvu nge umva reka mwigere reka mwigize ukuri mbabarira rwose mbabarira rwose Bosco mbabarira amafaranga yanjye yami amafaranga yanjye jewe ndafite utuntu twinshi ngomba kuyakoresha mfite ikibazo nabikubwiye mfite ikibazo cya studio ngomba kujya studio Bosco nge Bosco ntabwo nkunda umuntu ugura mapendo mapendo ibyo mbabariye kwera ibyo byawe bya studio birakureba Muzi gikinini cyane ndugutegura maze gutegura indirimbo. Mapendo wategura wagira ute ibirego byawe nakira bya buri munsi. Kwanza mapendo ufite n'ikiguzi kinshi ufite n'igiciro kinshi wakampaye ubona nkwiborera ukagira ibukuru bahura bambaza urugo rwawe mapendo iyo ninde. Hejuru y'umugore wawe amafuti y'urugo rwawe ubusutwe shishuki. Oba usomeye ariko akubatu ruko ruko n'uyu mugore wundi mugore nagati kimuri iki kipango. Ndekera umwana genda. Aho gawe rindura. Oye genda ko uvuga. Genda kutse nibiki koko wowe bite. Uguhangana n'abapanga ije uzaguhangana n'abapanga yo zaba. Asundi wabije mute ibi byakurebaga. Umugore wawe yashenye ingo nyinshi, umugore wawe yatandukanye be mapendo. Udatuma nsubiza inyuma byinshi ahubwo bikakugaruka. Ubwo ufaranga bwawe ubuvuga unanyishyuza. Kandi hari deni ngufite. None se umugore wanjye nibyo kuba ikibazo ngiye kuba victim y'umugore wanjye umugore wanjye nimba kosa cyangwa akagira amakosa mumurebe mufate muhangane nawe ariko ngiye ntago ngomba kuba ikibazo cy'umugore wanjye ntago ngomba kuzura umugore wanjye ushatse kuvuga ku rugo rwawe murimo ibice bibiri amafaranga yanjye se mapendo niba ugeze ku rugo rwawe nari namuhaye mubwira ngo yambikire ntago ari ayawe amafaranga arafata arambikire ibyo mu rugo rwawe ni wowe n'umugore wawe urumva mapendo reka nakubwiza ukuri dosiye zose za gatanya zo muri aka gace usanga kese zose zirimo umugore wawe ubusudo yatandukanyije umugore n'umugabo ngo niwe ubu ari umutanga makuru ikindi kandi mapendo ubaye umunyabwenge niba ushaka kubaho neza ukava muri ibyo ukaba umugabo uriya mugore wawe mwagatandukanye kuburyo ushobora guhangana n'abapangayi abantu bose bagahurura uranga nako kubura umwana wo guhangana n'abapanga urugira ngo bazakwica nsange murambanga ugatandukana mugasepara umwe agacukwe n'undi naho ubundi uraza no gusara uraza no gusara umurantungura cyane uraza no gusara mapendo ushobora kwinjira mu buzima bwanjye bwite uyu ni bayita mu cyongereza private life gute ushobora kwinjira muri private life ese mapendo wowe niwinjiye mu bwanjye uretse aho nkorera ntabwo arakureba ntabwo nje mu bwanjye kugira ngo nanduka no gukora umupangaye wanje wamujenye uburabona bucyaye yimuka naba ntawombye we ntiwinjiye mu bwanjye stress mu ntera ijoro mu ndaza twebwe twakorera igihugu dushaka umutekano kugira ngo mwicare mutuze ariko namwe ngo murashakanye murabanye ntabwo muhana amahoro nawe mapendo kese zawe ni nyinshi ikindi kwanza ibyo ubwo ufaranga bwawe unyishyura kwanza turajya muri liste kuri liste yawe ku rutonde uri umuntu wa mbere umaze imyaka iyo itatu utishyura isuku n'umutekano okay tujye muri process tujye muri systeme tuyabaraveho kwanza ubwo nayarengaho wayazanye shyira hana ndahubwo ibyo bitangiye kuzana ni ibiki koko ibyo bihuriye kuri n'amafaranga kwishyura umutekano warese no amafaranga yanjye nuzo kuzanyishyuza ngeze zagenda nishyura buhoro buhoro ese ubundi mapeli kamubaza uravuga ngo nshobora kwishyura buhoro buhoro amafaranga yanjye noneho dushyire muri logique noneho nkubaze
wigeze ubona leta ari banke barayiverisa bakarutira we warabikije muri leta ibyo bintu ndugwa ngo wowe ni wowe leta rero baguye amafaranga ngwa gutayari amafaranga ni wowe ni wowe leta aba iri ya amafaranga umugore yayazanye namaze kuyapangira nako ahita ajya mu isanduku ya leta gusuri baza ko yahita garuka na leta nta hantu bayiverisa ngo bayirotire mapindi nawe iyo myumvire yawe amapindi kumbe nusobanutse kucyo ufite imyumvire iri hasi wambabare ku mudufaranga twanjye mu rwose wambabare iki gipanga ubundi ububati bakiro bagishyinguyemo umuzimu w'umusazi ibi ni ibiki koko n'uyu mwana koko ageze ahangana n'abapangayi cyakoze uruwaso ke babagwe mbega umuriro uri muri iki gipangu ibi ni ibiki koko mwakabyaramo se ni ugusenga y'amezi atanu ni ugusenga iy'imyaka itanu kugira ngo uru rugo ruzagire amahoro cyangwa ke baba mama nyagasani cyakoze nzaba ndeba da Mapi, mugiramo ariko none muri kunteze insecurity muri nje okay zamuka ushobora kurira escalier tugahura amanuka eh nakumanura nka kugeza hasi kwitapi mapendo ubitekerezeho ibyo bintu dahubuka kandi uhubutse ibyo wigira umustari zo bringi bringi za rwose umuntu yazitendeka ubizikamanukana n'ubwo nje ngiye kwa nyumba 10 kwa mudugudu Genda ajya kwa mudugudu umubyizi cyose ku rukimeze n'arangiza arankorera raporo ngeze kuzamuzamuke rugo ni gute ucyo gufata amafaranga w'umugore ese ubundi wagiye kwa biju ko ariwe warwanye n'umugore wanjye kandi biju afite amafaranga afite abantu benshi baza afite abakiriya benshi ndagira ngo nanakumenyeshe ikintu kimwe sibyo uyu mwanya turi kuvuga n'ibyawe n'undi tuvugana ibye na biju nagira ibye tuzabivuga kwanza we ntukansange hano umugore wawe yaje wagarutse hano murasimbura rwanda kanzu urajura na parike yarwanye n'umugore wanjye niwe wenyine uratekereza ko ibitendo nakoze babonye ko mfite insekirite bataza bagashyira umusekirite hano kandida uraza kundinda hano ibyo ni ibyo ndagiye ndagiye kandi si cyo ngiye Bosco si uko bamfata amapendo mvira ahubwo uri kunyereza amafaranga yanjye ngomba kuyabona ngomba kujya studio bitari ibyo ikintu nakora mapendo ngiye si ndi umupromota ntabwo waje hano si mfite radio si mfite televiziyo ngo ngupromotinga ibyo bya studio byo ubivuga iwawe n'umugore wawe n'amafutiye uranangibukije nari nibari siviliyani ibintu umuntu azabivamo yikaragura mu isayo tekerezo biri hasi mayindireza tena Umva. Urundi se cyakiri ngo n'alliance vu biju ndaje ngukoreho ngore mu nyamunwa ndaje ngukoreho ndagukorohorira Shadibu uramubona Shadibu yarandahira mu Rwanda hano nta wundi muntu uje umukoraho ujya nawe ndaramuriye ugira ute Shadibu burya nawe
Я не могу. Абапангай бабагомба кучендо. Бадяй, нава базаджа, узирука нававу. Баракаджи кузима угу нава нимба музана джане нимба баку. Базаджи я нава кучендо вэнгине, уралинду джане лабапангай кузиму ваджия вэнгин. Дадя кукахари суму нинья нигитив. Вая, вамутумне, вамутумне. Я не могу. Коли дюха, мы не конгири, конвикани. Коли дюха на фуба не тянет, не пытается казать. Кенши пытается бабы бабы бабы, кундева, вы не чила каз. Вот они чила каз, не дюха. Ужели ну, Мисс Мурава, Нарагукои. И то, как вы говорите, что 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 в